Batabare bagihari batazagira ngo urabeshya. Batabare bagihari batazagira ngo urabeshya. Ku mugongo w'Imana. Baturi ku mugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana. Baturi ku mugongo w'Imana. Ku mugongo wa ndiwe. Turi ku mugongo w'Imana. Kw'Imana igutabaye barifata bate? Kw'Imana igutabaye mbese barifata bate? Kw'Imana igutabaye barifata bate? Kw'Imana igutabaye ko dutsinze marine barifata bate? Ko dutsinze marine mbese barifata bate? Kw'Imana igutabaye babigenza bate? Kw'Imana igutabaye we babigenza bate? Ko tuyakura rero ni ukuri kw'Imana. Twanga rero. Bajya kujya i Nyanza. Twanga rero. Bagiye n'abizi. Twanga rero. Bageze Kamuhanda. Twanga rero. Bapanga umushinga Twanga rero. wo guhinga karoti. Twanga rero. Urazitwara. Twanga rero. Bageze kwa Haji. Twanga rero. Bamura ikivuguto. Twanga rero. Bambuye. Icyenda. Twanga rero. Bamura amakezi. Twanga rero. Yes. Ndabona rero uri kumwe na David. David umwe mu bantu bakunzwe cyane. David, kubitira nk'imigani ibiri aho ngaho, bera manini imigani. Umugore mubi arutwa n'akaradiyo. Umugore mubi arutwa n'akaradiyo. Uyu munsi ni umunsi w'abagore. Ni umunsi w'abagore. Zaba ejo ku 8. N'ejo. Baje gusanga. N'ejo. None ni 7. Umaze iminsi utangiye twatangiye bayubahiriza. Umunsi ni 7. Marine tugiye kwifatanya n'abagore. Marine abenshi nta bagore bagira. Ariko tugiye kubabwira ibyiza by'umugore. Ariko ese mumbwire, Rayon Sport yakinnye umunsi cyangwa n'ejo? Zakina ejo. Kuki bagiye ejo i Musanze? Nyine bagira ngo baze gushungera hafi. Bagiye mu munsi wa Ntabwo bagiye i Musanze. Bagiye i Rubavu. abagore uzabera i Musanze. David ngo bagiye i Rubavu gushyigikira Marine. Bagiye gushyigikira Marine. Bagiye kwitegura umunsi w'abagore b'ejo. Kubera ko Rayon Sport bo bazi agaciro k'umugore kurusha abandi bose. Kubera iki bakaza? Kubera ko bo bishima ari uko abagore batsinze. Ni ukuvuga ngo bo bazi agaciro k'abagore gusa. Rayon Sport izana agaciro k'abagore kurusha abandi bose. Rayon Sport ibyishimo byabo biba mu bagore. Barakubomora. Bande bambomora barambyaye se. Rayon Sport ibyishimo byabo biba mu bagore. Nasi imyaka 7 ishize nta gikombe izi. Ariko n'umwaka washize ubwo twatwaye igikombe. Ari nta bagore Rayon Sport ntibakwishima. Ni ukuvuga ngo bagurishije Kaboyi ari umugore basanga afite igitsina kingana na metero, ariko yagiye mu byishimo by'abagore. Niyo mpamvu rero n'ubundi mu bantu bazizihiriza umunsi mukuru w'abagore cyane ni abarezi. Umunsi w'abagore uzabera i Musanze. Rayon Sport bari i Musanze bagiye gukora rokare y'abagore. Azindira aryamye. Oh, David, ngaho bakubitira nk'imigani itatu. Imigani itatu mu Kinyarwanda cyiza baravuga ngo undeba nabi. Ubundi mu Kinyarwanda bavuga ngo iyo inzoka yirambuye iba yagiye. Ariko mbwira abareba ngo wanga kunagana bwacyo ukarereka. Ariko mbwirira abareba ngo wanga kunagana bwacyo ukagira gutya ukarereka. Ikindi baravuga ngo umwana w'inkunguzi areba nyina agashyukwa. Sibyo? Umwana w'inkunguzi areba nyina akagira gutya agashyukwa. Icya gatatu, ibyo umwana yarose ntabwo ari byo iwabo bateka. Abareba kubera iki bari kurota igikombe kandi cyaragiye kera. Barimo baravuga ngo batagukubita, ngo nibarangiza bagutumarira kubite, ubundi ngo bahite bajya imbere y'inota rimwe. Bahite bagukubita. Bahite bajya imbere W'inota rimwe. Urimo urarusha cyane. Ngo bazagukubita, hasigaremo abiri, bari irari nayo igiye gutwara kubite. Ubundi bahite bashyira ku kiraro cy'inota rimwe. Aravuga ngo umugabo w'imbwa yiheha atararya rero. Umugabo w'imbwa yiheha atararya. Ariko umbwirira abarezi. David, twigendere na za ndirimbo zawe. Babwirira mu ndirimbo. Za ndirimbo. Ngo kw'Imana igutabaye barifata bate? Kw'Imana igutabaye mbese barifata bate? Kw'Imana igutabaye barifata bate? Kw'Imana igutabaye. Ko dutsinze Marine. Barifata bate ko dutsinze Marine, mbese barifata bate Imana gutabaye babigenza bate Imana gutabaye we babigenza bate we matuya kuyiba barifata bate Imana gutabaye mbese barifata bate Imana gutabaye babigenza bate Imana gutabaye babigenza bate bagihari batazagira murabeshya tabare bagihari batazagira murabeshya tabare bagihari batazagira murabeshya tabare bagihari batazagira murabeshya baturi ku mugongo w'Imana baturi ku mugongo w'Imana ku mugongo wa Ndiwe baturi ku mugongo w'Imana turi ku mugongo w'Imana turi ku mugongo w'Imana yangira yuko isabiriza ibwira abantu kandi akanyenyeri abayikunda n'abatayikunda n'umuntu wakwanga yakwangareyo bakwangareyo ukuri kw'Imana bakwangareyo bajya kujya i Nyanza batwangareyo bagiye n'abizi batwangareyo bageze Kamuhanda batwangareyo bakwanga umushinga batwangareyo guhinga karoti batwangareyo urazitwara batwangareyo bageze kwa Haji batwangareyo bamura ikivuguto batwangareyo bamura batwangareyo bamura amakezi batwangareyo ndabeshya batwangareyo ndabaza rubuga nka bitanu nta makuru mfite ni amagana atatu ntabwo ntabwo urakura uramwemera batanu uramwemera Mamadusi uramwemera nta handi tubatuma uretse mu rushundura niba ushaka kumagama oya wimbaza mama rizi Rubavu mama oya wimbaza mama ushaka kumbaza oya wimbaza mama rize ku mazi ku gisenge oya wimbaza waraterura wa waraterura wa waraterura we we naramuteresa arakinyima yogapfa naramuteresa arakinyima yogapfa umye marena arakinyima yogapfa umye tangaza arakinyima yogapfa utuma kuri nyina arakinyima yogapfa utuma kuri se arakinyima yogapfa bigenze neza bigenze neza igitenge gishaje gitera inda n'imbaraga sa igitenge gishaje gitera inda n'imbaraga sa gasenyiwe gendura igiporoporo gendura igiporoporo gendura agashi wabimitima yinaniye baribakiye muri yeyo uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana yishimira nyemerera nyemerera Mana nifanire nifanira peri murireyo murireyo nta byiza bibayo ngo nta muntu wamabaze nka Murekatete ngo yavanye Gasenya akabura umugabo Murekatete yaje kubura umugabo rubanda ruhakanga birababaza iyo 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 ruya ya ruya ya ruya ya ruya ya mwaperi we muri turi hano muri piyara mwe muri yewe turi hano muri yese mwamfura mwe yewe iyo mwebutse ndakumbura APR ni ikipe ngabo z'igihugu, ni ikipe ifite abafana mu Rwanda, ni ikipe itwara ibikombe mu Rwanda hose. Ikintu nkundira APR niyo kipe yonyine ifite biro ebyiri zitandukanye, Kimihurura na Shyorongi. Iyo ni APR. APR niyo kipe ifite abakinnyi b'abasirimu bazi icyongereza. APR niyo kipe ifite abakinnyi bafite pasiporo ariko zikora siporo ifite abakinnyi badafite pasiporo ari abanyamahanga ahubwo baba baraje mbese reka nkubaze umukinnyi w'umunyamahanga agera mu Rwanda gute atagira pasiporo? APR ifite n'abafana bagira amashini. APR ifite n'abafana bagira amashini. Oya tugira amashini uretse nkwereke. Babonye ko yanditsemo APR. Abareba bari muri CRB. Bari muri CRB ndabibona. Bafite amadeni. Bari muri CRB. Bafite amadeni. Amadeni menshi. Bakuvangire. Nibyo. Reba, ideni ryo kuri 21 z'ukwezi kwa 9 nibyo muri uretse gato muri 2012 ntabwo ryishyura. Hano hari umuntu wabagurije amafaranga ikipe y'abagore igiye kujya muri Tanzania ntabwo bamwishyuye. Iyi ni banki yitwa Mukiramo. Muri asosiyasiyo Rayon Sport ariko gute abantu baba asosiyasiyo Rayon Sport bafite amadeni angana na metero ni ikibazo. Amadeni angana na metero bakaba muri CRB bafite barayobowe n'abayobozi uretse turebe tubabaze tubare abayobozi.